ndakaza neza mu rubanza. Ikintu nababwira cya mbere ndabashimira mutima wanjye. Ibyo si ngombwa. Vuga amazina yawe. Uraho neza. Amazina ni Ingabire Butera Jeanne. Navukiye mu majyepfo mu Rwanda. Ibyo nabyo nakubajije. Vuga amagambo make kandi ugabanye imikino. Nta mikino myinshi ngira rimwe na rimwe. Ni byiza. Uru rubanza rero ni njye ugiye kuruyobora. Kuki ari wowe? Ibyo ntabwo bikureba. Urubanza ruratangiye. Butera, icyaha cya mbere ushinjwa ni ukutabana neza n'abandi. Amakimbirane. Nyigisha kuba umuntu nyagasani, mu bumuntu mu mutima. Ninde ugusabye kuririmba? Subiza. Kubera iki utabanye neza n'abandi? Ni birimo akazi ka kanini katoroshye n'abantu. Uko iminsi igenda niko abantu barushaho kuba babi. Urumva ari ingingo yakurengera? Ugiye kubizira? Kuri njyewe nta nibaza ko atari kuri njyewe gusa, ahubwo ni ku Banyarwanda bose. Iby'abandi ntabwo bindeba. Ubu ndi kurebana nawe uri mu rubanza. Ngerageza gukora ibyo nshoboye cyangwa se ibyo ngomba gukora. Ni icyo uvuga wagerageje gukora? Ntacyo. Icyo kiraguhamye. Hari igihe habamo gucika intege cyangwa se ku ntabyo gucika intege. Kandi ibyaha byose nibiguhama nta mahoro uri bubone. Nkunda amahoro cyane. Nkanga n'umuntu yambuza. Wayabona gute uri umunyabyaha? Icyaha cya kabiri. Butera, ukiri mu isi ntabwo wakunze gusenga. Mu kanya nasenze, ndi mu nzira nasenze, umutima wanjye muratse. Cece kuri kubeshya. Ni wowe muntu waciye agahigo ko kumara umwaka udasenga. Ndakubeshyera. Nkunda gukora, ngerageza gukora ibyo nshoboye. Ntabyo kugerageza mu murimo w'Imana. Subiza ibyo ubajijwe. Umwaka ushize wigeze usenga? Guhera muri uriya mwaka nari mugiye mu gutunganya album yanjye. Wafashe iby'isi ubirutisha iby'ijuru, icyo kiraguhamye. Ariko mu by'ukuri ntabwo ceceka, wowe nta n'ubwo wizera Imana. N'igihe gito wamaze uri gusenga nta na rimwe wigeze usaba Imana. Ariko byanze bikunze, Imana ibizi ibyo nshaka kandi bifite n'ibyo yanteganyirije. Uri umwibone cyane. Ni uwuhe murongo wo muri Bibiliya wasomye? Nizerera muri ririya jambo, umenyereza umwana inzira akwiye kunyuramo azarinda asazata. Warabimenye ariko ntiwabikurikije. Hari umwana wigishije gusenga? Nabitekereje umwaka ushize ari mu buryo bwo. Subiza ibyo ubajijwe. Agira ngo ahari wowe uramutoteza cyangwa se uri complique, ntago ushobotse abataraba mature enough. Abagifitemo ubwoba. Iyo si ingingo yakurengera. Usibye kuba Yesu ari we nzira y'ukuri n'ubugingo, ikindi umuziho ni iki? Kuri njyewe mufata nk'umuvandi, donc nka musaza wanjye. Ugira isoni nkeya. Ni iki cyaguteye kwita ku bwamamare ugatera umugongo iby'ijuru? Zari inzozi zanjye. None ko zirangiye urajya hehe? Reka icyo tugisimbuke. Ikindi cyaha ushinjwa ni uko nta muntu wigeze ufasha kandi wari ufite ubushobozi. Ntabwo ndi bubijyemo cyane ariko. Nutagira icyo ubivugaho urajya mu muriro. Donc abantu twihugiyeho cyane, birumvikana no gushaka ubuzima ariko. Kubera icyo utahugiye no ku bandi. Hari igihe wiyibagirwa ugashyira imbere abandi. Icyo ni ikindi kiguhamye. Ibyaha byose ntibimaze kuguhama. Ibyinshi. Nkunze kubizi. Mbere y'uko mfata umwanzuro wa nyuma, ni icyo uvuga ku byaha umaze gushinjwa wakoreye mu isi? Ntabwo ndi bubijyemo cyane ariko ubuzima ntabwo bwari. Niba ntacyo ufite cyo kuvuga, niba gukingurire. Kutagenda. Niba atari ugutinza urubanza, urashaka kuvuga iki? Urabona, reka mvuge wenda mpereye ku bintu bimaze iminsi biriho by'inda
zitateguwe zitateganyijwe ibyo nago ari hano ari bubivugire